Icyo ntabwo cyabura kubera ko mu gufata abantu ba Raperi bari kumwe na Riderman na Bulldog bafashe inshuti zabo, kuko ibyo ntabwo twabura kubivuga. Nanone tukaba tugiye kwirengagiza ukuri kwa nyako, kuko bagomba gushyiramo CEO basanga afitanyeze na Ishkevine. Ukivuga ku cyumba cy'amategeko, abanzi batandukanye nabo bari tayari ku tariki 24 z'ukwezi kwa 8 nyine bukeye bwaho uwitwa Kidumo Kibido yadutaramiye. Muri bano bahanzi harimo uwitwa Ishkevine. Muri abahanzi kandi harimo Bushari, Ishkevine no guturuka muri Drill Gang, hanyuma Bushari no guturuka ubwo muri Trapion muri Kenya Trap, umwe ni muri Trap ish, undi ni muri Kenya Trap. Kenike Short nawe maybe kabarizwa muri Trap ish. Harimo uwitwa Bruce the First nawe utamenya aho abarizwa. Harimo uwitwa Betray nawe watangiye abarizwa hariya kwa Nganji nyine muri abo ba Kenya Trap. Hanyuma akaza na Tuff Gang ya batatu, Green P, Fireman ndetse n'uwitwa Pifla. Aba bantu barahagije kuzatanga ibyishimo kuri hip hop, cyane ko aka kanya hashtag yo mu cyumba bakubwira ngo tubikore ku bwa hip hop, not ku bwa Riderman cyangwa se Bulldog. Tubikore ku bwa hip hop. Impamvu yahisemo iri jambo na yo mbona nuko nyine ni igitaramo cya hip hop giye guhuriramo abaraperi, tuvuga tuti twatumaze iminsi tutabona ibitaramo bya hip hop. Riderman twatumuza tugura ibitaramo byo kuri Noheli nyine, ibitaramo cyo ari watching album cyangwa se afite ibitaramo byiwe, ubwo ni ibyo bimaze iminsi bitaba. Abaraperi ko bakiruriza nyine bagakora ibitaramo nk'iki ngiki, ni indi sura nshya ya hip hop. Nkuko ngo hari sura ya hip hop tuvuga tuti hip hop maze umwaka iyoboye, tumaze kubona abaraperi bameze neza muri uyu mwaka. Nyuma y'icyo cy'amategeko rasoka indi album, Logan Joe duhaye izindi album, Bruce the First duhaye indi EP, bimeze gute? Muvumi hari igukora ibikorwa bya muzika, hari nyinshi n'abaraperi cyane, so kuyihesha indi sura cyangwa se kongera kuyibranding hip hop bakayihesha agaciro, niyo mpamvu bahisemo abaraperi bose kwakira ahantu hamwe. Nibaza bakora igitaramo cyiza, babantu bahoraga banenga abaraperi bazavuga bati noneho ba bahungu ni bazima cyane, bitandukanye n'uko twafataga mu myaka yashize twavuga ati bara nibirara nta kintu bashobora nta kintu bakigezaho, tukaba turi mu gitaramo n'ukuza kirangiye atahangana ngo baza ngo bitabire baza bari mu bicu n'iki byose, ariko n'icyabo bonyine. Ese rero n'ubwo bwabo hatarimo umuhanzi uririmba waje karenga abarwaneho kigende neza, ubwo babyikorera ahangaha bagiye kubipruva. Rero niyo mpamvu babyise ati tubikore ku bwa hip hop, tubikore ku bwa hip hop ni hashtag ituruka muri Mafrika iri gutegura kino gitaramo cyitwa icyumba cy'amategeko concert, ni Riderman na Bulldog. Ariko nanone bakaba tubikore ku bwa hip hop, ngo hip hop ni abaraperi bakusanyije abaraperi bose muri rusange, ariko ntekereza ko basize n'abaraperi b'ingenzi. Aka kanya mu baraperi bari kuri chat kano kanya witwa Dani nanone ariho, maraperi bari kuri chat kano kanya wabyanga wabyemera Karifana ariho, Papa Cyangwa ariho, abo bantu bose ntabwo turi kubona ku rutonde rw'abantu bariho. Ziwo uramuze uburyo aherutse kwahagiza bari abatrapish pundi icyuho cya Dani nanone, icyuho cya Ziwo, icyuho cya Papa Cyangwe batari kugaragara muri iki cyumba cy'amategeko, kandi mu cyumba cy'amategeko bo ubwabo bavuga ngo tubikore ku bwa hip hop. Icyuho ntabwo cyabura kubera ko mu gufata abantu ba Raperi bari kumwe na Riderman na Bulldog bafashe inshuti zabo, kuko ibyo ntabwo twabura kubivuga. Nanone tukaba tugiye kwirengagiza ukuri kwa nyako, kuko bagomba gushyiramo CEO basanga afitanyeze na Ishkevine. Biburiya hirya y'amadisi n'amabifu abari ibibazo bya nyabyo aho ngaho rero none agiraga ngo nyine nange ngeze tumenye impamvu bamwe muri bo batahari, bivuga ngo Ziwo ntabwo wari kumubona kuri post kuko adisingana na ba Ishi, ntabwo yari kuza kuri no post kuko Ishi na ba Buda bari inshuti cyane, kandi Buda na Riderman wagize ari kujya bahitemo ino line up. Bulldog na Riderman ba Bushari bari none kuba Riderman na Bulldog se ntabwo bakunda na Ziwo, ntago Ishi na Buda baba ni inshuti ngo inshuti nazi iwo mukuri kwa nyako, turetse nyine amarangamutima cyangwa ukundi kuri, ari mpamvu utamubonaho hariya kubera ko yakabaye yariyo ibundi yariyo plan basanga, ntago bikunda kwira ibyo bibazo byari mu n'amabifu y'ubushize icyo cyo niko kuri nyine ntago bavuzwe ari kuno kuri kwa nyako. Hanyuma se kuri Dani nanone, Dani nanone nawe afite nyine n'amabifu wahubwo ntago ari inshuti nabo cyangwa ntago fitinga mu cyumba cy'amategeko yaragifite, kuko ni umuraperi urimba mu bukwe, ni umuraperi ufite imirongo ukunzwe igezweho ufite amahirwe yarose na rubumu yo kugiti kiwe, bamwe muri aba byarabananiye bivuga ngo ntabwo bavuga ngo nta fitting, amahubwo mu guhita buri concert ni nk'ubukwe, mu bukwe uhitamo abantu bazagushyigikira bawe, ntabwo ureba ngo uyu muntu ararenze arakunzwe ureba umuntu wumvikana ashobora no kuba arenze ariko tumvikana ibyo experience iberamo hariya igomba kuba ari umuntu
muhuza bitari kuvuga ngo uyu muntu arenze ngo rekamuzane mwiyambaza urebe umuntu wawe ni konsere nuko ngo igiye nakiretse ari business ari umuntu wahuje ku giti cyanya ariko bagize mu guhitamo abantu babo ku giti cyabo rimo mbonamo Ishkevin Boost the First Bushari Betray abo nabantu ba Buda na Riderman iziwo ntago urahamura ntago uzabana njye none ariko none dushaka kuzabona ba guest hip hop artist ba Majid Black nabandi ariko kuri poste na mu guhitamo barebye abantu babo nyine bazana bumva mu myitozo batazagorana hanyuma ma Africa yakoze post ya collaboration by collaborating na Redman na Bulldog barandika ati nimumfashe dushimire cyane ambassadeur Jado wihanganye ku rukundo yatweretse kuva album yacu cyumba cy'amategeko album yasohoka kugera uyu mwanya uyu munsi byabaye akarusho ubwo yadusuraga turi muri mu myiteguro y'igitaramo dufite tariki 24 z'ukwa 8 2024 mwakoze cyane bwana ambassadeur kuza no ku mwanya muto mufite mwashatsemo uwo kubana natwe mukadushyigikira inkunga yanyu ku iterambere rya muzika nyarwanda si ya none abakuzi neza bazi uburyo warwanishaka iterambere rya muzika yacu ni iby'agaciro cyane imigisha byinshi kuri nyakubaha uwihanganye uyu nguyu ni ambassadeur Bulldog na Riderman bafite ubushobozi bwo gukonfirima abayobozi bo mu nzego zitandukanye z'igihugu ku buryo tuzajya kubona tukabona icyumba cy'amategeko harimo ministre w'urubyiruko n'abahanzi harimo ministre wa sporo harimo umuyobozi guturuka moneko nshinga amategeko cyangwa muri sena cyangwa se abayobozi mu bikorera ku giti cyabo muri kira gitaramo twitegura aba high profile cyangwa se koko hip hop ni ingegera ni abantu b'imihanda tuzabe turi hariya nyine nk'abanyamihanda hip hop ntagari abantu b'imihanda gusa cyangwa se babantu vuze ngo nabingegera kuko niba minister ubwo yaravuze ati ndatanga umusanzu wanjye kugira iki gitaramo kizabe cyangwa se ngira icyo nkura kujya kizabe ni umuntu ukomeye mu gihugu Jadu yihanganya bigaragaje ajya no kubasoro yigire yubwa hari nabandi bagiye undi tutashatse ko bamenyekana nukerekana ko abantu bose bakuze bakunda hip hop ntago ariko ari abantu bo mu mihanda cyangwa se bakuriye muri iyo mihanda ahubwo bakunze ikiva muri hip hop n'uburyo n'ubutumwa buri imaho ngaho abantu bazazamo hariya harimo generation zitandukanye harimo generation nshyashya y'abantu bakiri bato bakunda umuziki nyine aya madrill aya matrap aya ma indirimbo zigezweho kinya trap n'izindi bazaba barimo hanyuma hazimo n'abandi bakuze bumva za ndirimbo nyine z'ayo maganya ya Tuff Gang ni kandi abangabo nibo bakuru n'abantu biyubashye n'abantu b'abanyacyubahiro benshi no mu bintu bikomeye cyane mu gihugu niyo twarabonye nk'umuntu nka Marcel uvuga tundishura mu kike abantu batanu bazaze barebe igitanamo ntago ari umuntu woroshye wo kuva kuvuga kwafata uko twiboneye ntago harimo jina sotanu batandukanye nawe amenitse baza minsi anyakeza ko ataburamo hariya nk'umuntu wagize uruhare mu kugira ngo igitaramo kizabeho Jado wenda bitewe n'akazi ko ari mu Rwanda minsi yashize aje kubera igikorwa cyo kurahira kwa Perezida Paul Kagame icyo gihe nyine gwashobora shuye mu kazi nawe n'umuntu agomba kuba arimo aho ngaho hazaba abantu benshi ntabwo koza ari papa ari injyana y'abantu nyine yo kuvuze bo mu muhanda harimo n'abantu biyubashe kandi bayikunda cyane bayagetse urukundo kuva na kera abakunzi ba hip hop ngo mwebwe ni mwebwe muraritswe nkuko babivuga muri ma Africa ngo tubikore ku bw'injyana ya hip hop bahesha icyubahiro nyine bongere ariko se nanone bizaba umwanya w'igitangaza ushobora gutangariza irita ziri positive kuri comeback y'umuntu witwa Green P kuri comeback y'umuntu witwa Fireman kukongera kugaruka ku muraperi Pifla ni bamwe mu baraperi bizwi ko bakomeye muri runo ruganda ariko nanone ni bamwe mu baraperi badahari kuri current situation kuri current hit iyo mapu ntago bayiriho ese bazabyaza umusaruro gute igitaramo icyumba cy'amategeko cyane ko bafitemo performance ahanga kugiramo performance ni kimwe no kuba bayibyaza umusaruro ni ikindi turabazi neza na baraperi beza kuri stage Fireman abitwereka inshuro nyinshi ahantu hose agize arabitwereka ariko se nyuma y'igitaramo akurikiraho iki nta kintu aduhereza niyo mpamvu tuzakomeza nyine kuba ari trending nakusongera kumubona Green nakora byiza nagiye gikurikiraho cyangwa se Pifra nagiye gikurikiraho nyuma y'igitaramo nundi tuzamufata nk'umuntu mwiza mu gitaramo ariko nyuma yaho nitwongera kumubona tuzamufata tumufate muri iyo shusho
comeback y'umuraperi wari wese cyangwa se umuhanzi wese mu Rwanda ntagara kuvuga ngo ni performance yawe ahubwo ni n'ubushobozi afite n'abamuri hafi na management kuko yaba fireman yagiye akora mu performance menshi Green Page bundi de Ben yamwerekanye Musanze Pifra King James yamwerekanye muri BK Arena muri BK Arena wabonye ku byari bimeze yarishimye cyane aya nabafana bwo bwa gukundo bamwereza avuye Dubai Pifra yari mu gitaramo cya Danone kitwiye imisi myinshi kwa mu concert nabandi na ba fireman ndumva bari bahari fireman mwabo binakuriye muri James ko byari bimeze cyo gitaramo n'undi cya Danone cyarimo babutana wese na fireman yari ahari ntago mbona ku gitaramo ari uburyo bwo wangu muhanza aragaruka amaji de black ubona ko we yigire mu biganiro byo kuri YouTube kurusha imiziki kuko ahantu hose abone amafaranga bamufashaka gye nemeranye nawe kubera ko cyambi n'ikimo amafaranga ariko umuziki ubona ko atakiri imbaraga nyinshi cyane abikora kubera ko nyina ari umuhanzi kandi abikunda ariko ubona ko ari gushakira amaronko mu bucuruzi bw'ushabitsi ibiganiro n'izi business ku buryo performance nk'iri yitaba comeback ku muhanzi kuko comeback ni amafaranga ni management ariko nanone bizabitwarana nabi nanone bizongera bisubasubize hazi nk'abahanzi cyangwa se nk'abaraperi twakuze tubona bafite energy ziremereye cyane ku rubyiniro ko na fireman ahantu ageze kuri stage ari umuntu muri nyine turabibona imyana twerekana turabibona ariko nyuma y'igitonamo icyo kintu hano hasigara ikibazo gituma nyine tubona ko atari kuri stage nk'uko wari ubikomojo ni babitwerekana ariko na nyuma aho bongere bazi tubabone nk'uko twabuze tubabona mbere niho tubikora bazasigara